Bavandimwe nkunda Yesu Kristo akuzwe. Murakaza neza muri iki cyumweru cya gatatu cy'igisibo. Ikigero gikomeye turimo Yesu arongera kutwereka ko turi kumwe. Duhereye ku byanditswe bitagatifu dusoma tuzirikana, turabona ko Yesu igihe cyose atwereka ko akora ibishoboka kugira ngo urugendo rwacu rumeze neza. Mu cyumweru cya mbere cy'igisibo twamubonye mu butayu asenga, ndetse aduha n'uburyo n'urugero rwo kurwana na Sekibi, guhangana nawe. Kandi yarongera atubwira ati ntabyo guterana amagambo na Sekibi guhangana nawe. Iyo dushaka guhangana nawe tugomba gukoresha ijambo ry'Imana. Mu cyumweru cya kabiri rero cy'igisibo twongeye kureba Yesu yihindura ukundi imbere y'intumwa ze Petero, Yakobo na Yohani. Hanyuma tubona abahamya babiri, Musa ku mategeko y'Imana ndetse na Eliya ku bijyanye n'ubuhanuzi, bose bahamya ko Yesu Kristo nyine ari Mesiya w'Imana. Muri iki cyumweru rero turabona Yesu muri hekaru i Yerusalemu, mu ngoro y'Imana, arimo akora isuku ikomeye. Isuku imeze gute rero? Yirukanye abacuruzi n'abavunjayi bari muri iyo ngoro. Biragoye rero, banza Yesu agarutse natwe hari abo yakwirukana. Ageze hano i Roma akagera n'ahandi hose hari amasanctuary, ubanza kuko hari akazi yabona kugukora. Ariko icyo ashaka kutwigisha kigenzi ni ukutanduza ingoro y'Imana, birumvikana. Ariko cyane cyane ni ukumurangamira we ubwe nk'ingoro, ngo nimusenyure iyi ngoro nzayubaka mu minsi itatu gusa. Ariko ntabwo babashe kumva ko yavugaga ingoro y'umubiri we. Kugira ngo rero tubashe kumva ibyo Yesu atubwira, ni ngombwa ko kuba ku murongo umwe nawe. Kugira ngo tube ku murongo umwe na Yesu Kristo, tugomba kuva mu byaha. Ni nacyo iki gisibo kitwigisha. Tuve mu byaha rero kugira ngo Yesu navuga ikintu duhite tucyumva, aho kugira ngo twumvirane. Icyo nicyo cya mbere twigira muri Yohani. Icya kabiri rero ni uko nka Yesu na Pawulo Mutagatifu arongera abitwigisha, akomeje atubwira ati nyabuna imibiri yanyu ni ingoro ya Roho Mutagatifu. Kuri iki cyumweru rero duhamagariwe natwe gukora isuku ikomeye, tukirukana muri mu ngoro y'imibiri yacu ibintu byose bitudindiza mu Kristo bwacu. Ni byinshi, buri wese ashaka ibye: ubugome, ubugambanyi, ubwirasi, amashyari, inzangano z'urudaca. Ibyo byose duhamagariwe kubyirukana kugira ngo ingoro nyine y'Imana ariyo mibiri yacu yongere igarure ubwiza bwayo. Icya gatatu rero twigira muri iyi vanjiri ni uko nitumara gukora iyo suku ikomeye muri twebwe, tuzabasha kugenda nta kituziga, kandi tugendane n'abavandimwe, icyo bita la solidarite chrétienne et spirituelle. Kuko abashyize hamwe Imana irabasanga. Nk'uko rero bisanzwe, bavandimwe, mugende murebe ivanjiri uyu munsi uko yanditswe na Yohani ku mutwe wa kabiri kuva ku murongo wa 13 kugeza ku wa 23. Twese duhurire muri iyo vanjiri tuyizirikana, twumva yuko Yesu yakoze isuku mu ingoro y'i Yerusalemu, atubwira ko ari we ngoro nshyashya kandi twese twisangamo. Anongera natwibutsa yuko natwe imibiri yacu ari ingoro y'Imana, tugomba kuyisukura, tukirukanamo ibiza kuyanduza kandi tukibuka no kugendana. Dukomeze rero, kandi igisibo koko kitubere cyiza, kitubere umwanya wo kwisubiraho byuzuye. Ushobora byose, nabaho umugisha Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Icyumweru cyiza bavandimwe, kandi igisibo cyiza. Kwitanga tuyobora n'icyusa ducyura.